kuvuga ngo narindi mu isoko kuba nkunda amasitro rero ye dore nakabonye kandi ubuze ikarito yose birashoboka ariko biterwa na mansari tufite sibyo biterwa n'ibitekerezo nukuri ibyo byose birashoboka umuntu ashobora kukubesha akubwira ngo ejo nzagura ibihumbi 10 ariko akakubesha kubera ko nyine ni umuntu ariko imana ikubwiye ngo nzakugirira neza nzanza imana ibizabikora kuko nyine ni imana kandi irabishoboye rero wowe urahuka wiringira imana gusa wiringira imana gusa kuko niyo ibishoboye sinzireba muri bunyumve ndi mu muhanda ndi kugenda hari imodoka nyinshi ariko ndabizi neza ko muri bunyumve rero uyu munsi arashatse kuhakorera vlog y'ahantu ngiye hose aho ndi buryo hose mukaba muri kumbona mukaba muri mbese turirirwa muririrwana nanjye nambaye ikoti muri Amerika yarakunje hari imbeho nyinshi niyo mpamvu nambaye ikoti rero ngiye kujya mu isoko murahabona nahandi hantu hake handi buryo murahabona uyu munsi ni njye namwe rero nshima abantu bose mwakoze subscribe mwarakoze imana ibahe umugisha ahubwo mwashyigikiye nawe muzabona abashyigikira kandi nanjye icyo muzankenera uyu nguyu wakoze subscribe ndahari pe ndahari ko nyine waranshyigikiye rero kuri mwe mwayikoze mwarakoze cyane imana ibahe umugisha no kuba atarayikora muze muyikore nyine tube benshi tujye twungurana ibitekerezo kuba kuri iyi si ni ukungurana ibitekerezo kubera ko ngende mubwira mujye muhora mwishimye kubera ko iyi si irimo ibibazo byinshi bigutera umushiha nyine ukumva umeze ukuntu ariko nyine iyo ubihaye akanya ukavuga oke nababaye kanaka yambabaje reka mbabare biragoye birakubabaza bigutera umushiha ariko nyine hari uburyo mwiza twirubure stress twisegera kubera ko niwe ubuzima ni buto ntabwo ukwezi kubwize nawe ariko ubayo wajya usaza vuba rero muze mwirirwana nanjye aho ndi buryo bwose mubane nanjye mana yanjye sinzi icyo nava iyo ukoresha subscribe kuri channel yanjye ugasharinga ukagera comment ukavuga ibyo wavuze nibyo cyangwa si ibyo nk'uko watira amafaranga ukayanzana rero ntacyo mwanya munyamwama ibyo mwari mufite imana ibahezagire cyangwa ibahumurije rero mureke muze tubane na muze mubane nanjye twirirwane murebe naho nyine mba ukuntu hameze mbatembereze nyine nimubikunda mujye mubwira muri matembereza mujye mubwira akarisa duhore twitemberera none se ntakindi twakora sawa rero mukomeze mubane nanjye nimugende ngihe mu isoko ngihe n'ahandi hantu hose ndi bujye turirirwana muraza kuhabona ngihe mu isoko ducuruza ibintu byo muri afurika by'abanyafurika byose murabibona turaba turi kumwe muraza kubona nyine aho ndi bugende hose
ahandi bizenguruke hose turaba turi kumwe tuba rero murabona ukuntu imodoka ziba zirukanka inaha sipidi ya nyuma ni 80 hari kubera ko abiruka byatari aha rero mu Rwanda wirutsha aho bakugarurira wambwira amakuru Rwanda bagenda buke buke buhoro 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 gahunda nigera y'amahoro rero wibutse ntabwo wagera y'amahoro rero aha ni muri Chicago nk'uko nyine nababwiye ko dutuye muri Chicago muri Illinois ubwo aha hose muri kubona naho nyine reka mbatembereza abantu batari muri Amerika cyane cyane abantu batari muri Amerika nibo ndi gutembereza naho bari naha ndizera ko benshi bahazi bazi n'ukuntu hameze rero abari abatari inaha kubereka ibyiza bihatatse bya bintu bajya bivugisha ngo Amerika ngo hehehe Amerika ni nziza iraryoshe umuntu ariko ufite purpose umuntu ufite intego ufite icyo ashakayo ariko kuvu abaza kunywa basha zigumire iyo bari cyose ikigihugu ntabwo bakibasha igihugu kibamo abakozi gusa utari umukozi ushaka wigumire iyo uri tabisa rero igihugu kibamo abantu b'abakozi utari umukozi wakigumire iyo uri tabisa anicyenda kubunanira kubera ndakunda akazi I'm joking. Yes, ariko nyine gukora nyine gukora ni sawa yukoze ubone ushaka. Ya, gukora ni byiza cyane. So rero nyine ndi mu muhanda turajyana. Nanjye murazi kumbona. Nuko ndi kumanza nabereka ibyiza bihatatse. Byiza bitatse iwacu. Abazakunda iyi vlog bazambwire nzajya nzikora abatazayikunda namwe muzambwire sha ntakivamo pa ubwo nyine nanjye nzahita menya ubwenge nzahita menya icyo gukora yewe musi tugiye kwirukana ahantu hose ndi bugende turaba turi kumwe umunsige njyenyine ngo ngire irungu muze tubane nanjye paka dusoje iyo tugiye tugeze niyo tugiye naho ndahaberega abashaka kuzajya bajyayo bajye bambwira mbarange nzabarangira pa umuntu wese wakoze subscribe hano kuri Olivia TV show ntago azicuza abantu benshi bambwishije bakampamagara bamwe twari tubwiye no guhura mvura umwanya nukuri bambabarire ntabwo nabiraseho kandi nababwiye barabyumva ariko nyine one day tuzahura duciringe turye tunywe nshya ariko nari ngirinda ibintu byose bitari bibiryo ntabwo njya mbivuga ariko se ko ubundi bayishyize imbere why not tutabivuga ya tuzahura ariko umunsi umwe tuzahura n'abantu banjye bari abantu bose tuzahura ubundi turye sho twirize sho ubundi hahere rimwe rero murabona abantu bose bazajya baza muri Chicago tuziranye bajye bampamagara bansure mukageze uza muri Chicago ngo ugende utansuye cyangwa utambwishije jye muza dusura ni sho mumbwira amakuru ya rero nanjye murabona ndi kugenda gusa ahantu ngiye ntabwo turi bukomezanye aho ndi bugere nka pozingamo kubera ko ni kure ntabwo twagenda ndi kuvuga ntabwo nabwo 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 ngo ngiye mu isoko kandi nabwo ko turi bubane aho ndi bujye hose muri buhabone hano ngeze mu isoko nyine haba mu bintu by'abanyafurika gusa nimba ushaka ibitoki sometimes urabizana ibitoki imiravumba ibi byose bishaka uzamubwira gusa ndetse nguhuza nawe uze ugure icyo ushaka byose arabibwira nyine uze umugurire uguteze imbere aho ibintu byiza abanyaragiyeyo niyo mpamvu nawe nababwiye ngo
murabana nanjye naje gucaka utuntu duke tutari twinshi kubera byinshi ndabifite ubwo nyine murabona ukuntu ari heza bafite n'ubugari bafite ibintu byose rero mujye muza umuteze imbere afite ibintu byiza pe afite ibintu byiza ubishaka azambwire mbahuze muhe n'imiroze nyine azaze amuteze imbere sawa rero ndizera ko tukiri kumwe ngiye kujya n'ahandi hose hose ndabereka nkuko nababwiye rero nari ndi mu isoko ku bantu bakunda amasitiro rero ngiye dore nakabonye kandi naguze ikarito yose ku bantu bari bubashe kumvugisha cyangwa kugira bambwire ndabahaho umuntu rero wo muri rya duka cyangwa umuntu wo muri rya duka ngo yitwa Cre nabibwira nabibwira babwire n'ibyo agira ndabashije cyane nitwa Cre mukunde ufite iduka muri Aurora muri Illinois ibyo tugira byinshi ibyo wakenera byose tugira ibyo kunywa byo muri Afurika dufite za citron dufite agashya dufite inyange mbese no mu bindi bihugu bitandukanye dufite ibyaho byo kunywa dufite n'amasombe dufite amafi atandukanye tugira indagara tugira isambaza yewe icyo ukeneye cyose twakibona amafi yumye tugira amafi atandukanye za kinazi bese ibyo wakenera byose turabifite byinshi bapfa kukubwira gusa ngo dukeneye mpfa kutubwira ngo dukeneye n'agashya baragafite n'agashya turagafite agashya ni ko kambe n'ibirungo agashya ko ni ko nkunda agashya na sitro ni byo bintu byanjye rero arabifite sitro arabifite agashya aragafite umva byose ni umva se ni ko adafite hari ikintu adafite n'ubwo rero ufite ni ikintu gutatu aragifite murumva byose rero arabafitiye muzaze mu mugane acapati byose byose ndabatemberemo barebe n'ahantu hose muzamugane munabishaka yabideriva n'ibitonore inyumbati byose kandi iby'iwacu biba byavuye iwacu byavuye iwacu Rwanda amashaza za dodo byose turabifite ngeke nakundiye hano ni sitro niba nawe ukunda sitro umva ndakubwiye ndakunda kawunga turi kumwe na kawunga n'ubugari na pate jo nirahari byose kabisa na pate irahari n'amamesa barayafite n'amavuta yirayo byose yabihari byose mbese nta kintu mabuze rero nimba uri umukunzi wa sitro cyangwa nimba uri umukunzi wa kabanga cyangwa se nimba uri umukunzi w'agashya ibintu ibyo ari byo byose biba ari sawa kagumaza akabazo gatoya ntabwo nagenda ntakoze kugira nyine ugire iyi bizinesi hano muri Amerika biroroshye kubera ko nyine hariho abantu benshi bari kutureba n'abavuga kera yabishoboye gute nanjye nabikora umuntu wese yabikora ntabwo navuga ngo ko nabikoze ntawe utabikora abantu bose babikora biterwa n'ubwo bikunda burya ubucuruzi y'ubukunda biraza none se biba byoroshye kuba nyine wabikora cyangwa nyine gutangira bizinesi yose uko bimeze biba challenge especially the beginning ariko uko bigenda buhoro buhoro ntawe rero naca intege mvuga ngo ntabwo yabishobora nimba narabishoboye ntabwo nabigitangaza mu bandi byose bifashwamo n'imana byose n'ikintu ukunda n'ikintu utumbereye burya imana iragufashe ariko ni ukuri urumva nyine yemera imana kandi ni ukuri bino byose byavuye i Rwanda biraryoha nyine wa mwimero wo mu Rwanda hari abantu bavuga ngo mbese isa mbere uyinahanga umeze nk'iyo muri Afurika yes kuko iyo mfite cyane cyane njye yiva muri Afurika burya mu masombe ari kuvuga ko ngo imeze kimwe dufite n'isombe ku munota nayo turayigira ivuye mu Rwanda hariho abantu ukorana nabyo mu Rwanda abantu bakajya mu ngo tubwire ngo muri Amerika ubwo ibiryo byaho ubwo si bimeze uko bimeze babumva ibiryo by'inaha ngo ari ibyo mudukora boyi ubwo tugira n'intoryi n'uko zashize uyu munsi ariko tuba tuzifite kenshi mbese ibintu byose baba bifite byose biba bihagije mbese hariho abantu rero bumva ngo Amerika bakava ko Amerika ari ibintu by'ibitangaza utakuramo bizinesi utakuramo akazi keza kubera bakodakora ngo baje ntahanga ubuzi imirambo ngo cyangwa imbaga babaze mbese ko ntakindi kintu bakora umuntu wese burya biterwa n'ikintu ukunda kino gihugu is a land of opportunity you know biterwa nawe icyo ukunda cyangwa n'itangira icyo ushaka ikintu cyose udreaminga muri kino gihugu ushobora kukigeraho uri kumwe n'imana kandi no gukora cyane ariko tena gukora cyane ukirinda ibintu by'ibiyobyabwenge cyane cyane ibintu bikunda kabireka kuko nibyo byica muri kino gihugu ikintu cyitwa ikiyobyabwenge ibintu udakurikiza amategeko y'inaha cyo kintu gishobora gutuma udatera imbere ariko ibindi rwose none se ko dufite urubyiruko rwinshi rugari n'aha bukirara rukabona inzoga ni nyinshi bari bakora amafaranga yabo bakabona amafaranga ni byinshi bakavuga you know what nibire mu nzoga ikintu nabwira urubyiruko ibintu by'inzoga ikintu cyose cyitwa icyakuyobya ubwenge gituma udatera imbere
ntago ari ikintu cyiza urubyiruko narubwirako rugomba gukora icyiza n'abashoboye kwiga bakabishobora kubera opportunity ziri naha tuzi ko hari abantu benshi ku isi wenda atari n'iwacu muri Afurika gusa bifuza kwiga ntibabibone ariko ahangaha cyane cyane ikigeri n'ahangaha hari opportunity nyinshi zo kwiga ukiteza imbere ukamenya hejo hawe hazaza ndumva nyine uje muri iki gihugu uzi icyo ushaka wabu success no kuri je ahangaha ufite impumbero y'ubuzima haravuga rero ngo tuje muri Amerika tuje kuba bacakara nta kintu muzageraho mbese muzahora mukorera abantu kandi hano bikorera nabonye benshi baza bakiga bagatera imbere bakaba dokiteri bakaba nurse nabonye benshi baza bakaba abacuruzi mbese icyo ushaka icyo your dream icyo nagiye kugeraho ariko witwaye neza witwaye neza no gukora cyane n'Imana yakuzanye arandi tukibagirwa Imana oye nicyo kintu cyakibwa tukibagirwa ko twiye gusubira murimo nagaza n'abavuga ngo nagaza mu gihugu cy'isezerano n'ikisezerano ariko tukibemo nyine tukibamo amasezerano neza ariko tutibagiyeho twavuye kandi wibuke n'aho wasize iri noneho nibwo nyine wabwira abo bantu babumva ko kuza muri Amerika uje gucakara cyangwa nyine uje gukorera abandi ku buryo utikora kubera hano nahawe aha mbese hano nyine ni mu bwami bwawe niga abantu bababwira mbese gukora ibyabo wababwira kuko ibyo bishoboka cyangwa wababwira ngo gukora ibyaha ntibishoboka birashoboka ariko biterwa na mentali tufite sibyo biterwa n'ibyo utekereza ni ukuri ibyo byose birashoboka cyane cyane njye mvuga ngo ibyo byose birashoboka ari kumwe n'Imana kandi nawe ufite intumbero kandi nawe utwitwara neza ikintu cya mbere tuvuga ngo uko wabivuze mu kino gihugu ni ukurikiza amategeko kino gihugu gikurikije amategeko ni ukuri nawe ukiha intumbero uratera imbere ni ukuri muri kino gihugu niwe wavuga ngo wenda navuye iwacu ntize ariko ufite ikintu utumbero kigeraho kandi no kwiga ushobora kubitiga kandi ushobora kuba uri n'umukecuru udafite wenda ukuntu uzajya muri ayo mashuri ariko iyo ukoze akazi neza ubaho neza ntabwo uvuga ngo urumva ngo bazagira uko cyangwa bazagira uko hari aho ibitekerezo ari ngo kuba muri iki gihugu cyane ngo baza bakagufata bakagusaba bakagutwara rero murumva mushize amatsiko arabaganirije nubwo baganirije akanya gato tuzashaka umwanya tuzi duha ikiganiro kirambuye kandi abantu bari bubuke ubundi bandika muri komenti bavuga ngo kirere turamushaka nimba ari muri benshi urumva ejo nzatagaruka urumva rero mumurebe mumukunde kandi mukunde ibyo muze mumugurire umuteze imbere umuntu nyine w'iwanyu cyane cyane nk'abanyafurika uba warakoze nk'ikintu ukwiye kumushigikira niyo waba uri ahantu kure yanabikugezaho ariko akabona ko wamusapotinze nanjye namva hafi ariko niyemeye ndaza urumva rero ni ugusapotinga iby'iwanyu rero mureke dufashanye dusapotinga ab'iwacu naho ubundi ubuzima buzaza buzatera imbere sawa rero turacyagenda ubwo nyine nk'uko mwabibonye rero twagiye tugera mu isoko mfata ibyo nari ngiye kureba tuvuye mu isoko duca muri resitora nyine twavuye mu isoko kabisa umuntu ari kumva ashonje duca muri resitora turarya nuko duhita twitahira rero mwakoze kubana natwe mwakoze kujyana natwe mwumva mbese muri abantu beza muri abantu mbo ku bantu rero bajya bambaza Instagram yanjye nitwa Olivia Kabendera bizagende mubyandike muzambona deni abashaka ko tuvugana tuvugane abashaka kunganiza munganize mwakoze kubana nanjye muri inshuti nziza muri abantu beza ni ukuri Imana ibahe umugisha sawa rero ubwo naho utaha.